Mu nzira ari kugenda, kumbe hari inzovu yasaze. Hari igihe inzovu isara. Urebe, urebe, hari inzovu yasaze. Hey! Urebe hasi, abaturage batangira gukwipa. Kattappa. Katapa. सबको इस संकट से दूर Abaturage baherekeza, ujye kubashyira ahantu inzovu itabica. Joka. We hose. करो Kattappa. Ni itegeko nguhaye ngewe. Ndeka umukecuru ntabwo agomba guhagarara kuko ahagaze ikibi cyaba gitsinze. Ni imigenzo yabo bakora, ntabwo we yemerewe guhagarara, agomba kugenda n'inzovu yamwica, ariko ugashimisha Imana. Nanjye buriya mvuye hano ngiye Kibeho n'amaguru, hari n'igihe mpura n'ikamyo ikaza ikankubita nkagwa hakurya iriya, ariko simpagarare. Ye niko bigenda uri gukora rwa rugendo rwera. Umukecuru yavuyeyo. Hano hari inzovu y'imirindi ikuza isenya ibintu. Hey, umukecuru ntabwo agomba guhagarara, ahagaze yaba yishe urugendo. Amaze kugenda urugendo runini, agomba kugenda ibirometero hafi 48, 50, ugereranije n'amayiro 30. Rebe inzovu ivayo, kumbe inzovu ikiri kuva ya rundi waje mama we. Hey! Inzovu iri kuvayo inde? Hey, hey! Mama we, uramubona ariko Bahubali avayo, haburaga gato ngo bamwimike. Inzovu yaje, inzovu yaje kandi igomba kwica uno mukecuru. Hari uwaje gutabara mwana, banza kanda kana kariya nk'uri ku ndege. Urabe inzovu iva, hari icyayigonze inzovu, hari icyayigonze. Bano bareba we, ninde umutabaye? Umukecuru ntabwo agomba guhagarara, agomba guhagarara, agomba gukomeza akagenda. रुके नहीं। Uyu mukecuru nta nubwo asubiye inyuma intambwe imwe. Ubu ubikoze ni inde? Ariko uramubona, ubu ubikoze ni umuhungu wa mukecuru atibyariye mu nda ariko yareze Bahubali. Inzovu iri hano, inzovu yasaze, ayizaniye ikigirwamana.